Stade Amahoro ni kimwe mu bikorwa remezo bihambaye biteretse ku butaka bw'imisozi igihumbi. Miliyoni 165 z'amadolari ya Amerika ari angana na miliyari 200 mu mafaranga y'u Rwanda. Ni yateganyijwe kuyigendaho mu ivugururwa ryayo ryatangiye mu 2022, aho stade hafi ya yose yashyizwe hasi ikavugururwa bundi bushya. Yashyizwemo ikoranabuhanga ryo ku rwego rwo hejuru kandi ma stade yose agezweho ku isi. Stade Amahoro izajya yaka amatara inyuma nk'uko bimeze kuri Kigali Convention Center, ariko yo yake mu mabara y'ikipe yatsinze. Ishyirwemo internet yihariye ivuduka bitewe nayo wishyuye. Kamera zigezweho zizajya zifashishwa mu gucunga umutekano, ku buryo niba hari nk'abafana bateje akavuyo bazajya bahita bamenyekana. Sisteme yo gukura amazi mu kibuga yikoresha, podium nziza cyane irabagirana y'ibirori n'ibindi byinshi biri gushyirwa muri iyi stade tugiye kugutembereza nona. Iyi stade izajya yakira abantu nibura 45,000 bicaye neza kandi bose bicaye ahasakaye. Muri iki kiganiro tugiye kugutembereza stade Amahoro nshya iri kuvugururwa. Turebere hamwe ikoranabuhanga ridasanzwe riri gushyirwa muri iyi stade, aho imirimo yo kuyubaka igeze n'ibindi. N'icyo wakitega ku ikipe ufana izajya ikinira kuri iki kibuga cya mbere muri aka karere cyujuje ibisabwa byose na FIFA. Ese ubundi amafaranga agenda kuri ibi bikorwa remezo nk'ibi birimo n'amastade yo yabagaruzwa mu buhe buryo? Ntucikwe, ibirazi kubisobanukirwa ku musozo w'iki kiganiro. Niba uri mushya kuri uyu muyoboro wa YouTube witwa X Menya, ndakubisa gukora subscribe ugakora no kunzogera kugira ngo ujye ukurikirana ibiganiro nk'ibi bidasanzwe mu buryo bworoshye cyane. Muri kumwe na Mr. Buddha, muhawe ikaze. Ese ubundi Stade Amahoro yubatswe ryari? Mu 1984 nibwo Stade Amahoro yatangiye kubakwa, isozwa mu 1989, ariko yari yaratashywe mu 1986. Iki gihe imirimo yo kuyubaka yatwaye agera kuri miliyoni 21 z'amadolari ya Amerika, aho yubatswe na kompanyi y'Abashinwa yitwa China Civil Engineering Construction Corporation. Stade Amahoro iki gihe yahawe ubushobozi bwo kwakira abantu 25,000. Aha niho hantu hagari Abanyarwanda bashoboraga guteranira. Gusa uko imyaka yashiraga byagaragaraga ko ubushobozi bwayo butakijyanye n'ibyifuzo by'ibihabera, niko gukomeza kuyagura no kuyivugurura mu bihe binyuranye. Kuva mu 2011 kugeza mu 2016, iyi stade yaravuguruwe. Kuva mu 2022 bwo Stade Amahoro iri kuvugururwa inongererwa ubushobozi kugira ngo ijyane n'ibipimo byifuzwa na FIFA, ndetse ikaze no muri stade z'icyitegererezo mu karere. Reka noneho twinjire mu mirimo nyirizina yo kubaka iyi stade. Kuri ubu Stade Amahoro iri kubakwa amanywa n'ijoro na kompanyi yitwa Suma Rwanda, sosiyete ifite inkomoko muri Turukiye yubatse Kigali Convention Center na BK Arena. Ubaza umunsi ku wundi hashize amezi 18 iyi mirimo nyirizina itangiye, aho yahereye mu gusenya stade yari isanzwe hagasigara inkingi gusa. Inyuma yazo hongerwa izindi zafashije kongera umubare w'abantu bazajya bicara muri iyi stade. Iyi stade niyuzura izaba ifite ubushobozi bwo kwakira abantu 45,000 bicaye neza kandi isakaye hose usibye mu kibuga gusa. Yahawe imyanya y'imodoka irenga 200, ndetse muri gahunda z'uko izajya ikoreshwa harimo n'uko abantu bazajya bashishikarizwa gukoresha imodoka rusange, public transport. Ubu gusakara bimaze ukwezi bitangiye, bigomba kurangirana n'uyu mwaka wa 2023. Isakaro riri gukoreshwa riri mu yagezweho, ahari amabati akozwe ku buryo ashobora gutanga urumuri n'umucyo muri stade kandi hagitwikiriye. Cyo kimwe no gushyiramo ikibuga, kuko ubu hari gushyirwamo umucanga wa nyuma mbere yo guterekamo tapi izaterwamo ubwatsi. Mbere yo gutera ubwatsi hazabanza gushyirwamo tapi synthetique, noneho ubwatsi buterwe hagati muri yo. Iyi myanya yo hagati muri tapi uri kubona ni izakuriramo ubwatsi bw'ikibuga. Ibi babikoze kugira ngo no mu gihe hari imikino myinshi aho ubwatsi bw'ikibuga waba bushobora kwangirika, iyi tapi izagituma ikibuga gikomeza gusa neza. Iyi tekinoloji ni nziza kandi yatekerejweho neza cyane. Hakozwe kandi imiyoboro y'amazi yuhira ikibuga n'indi itwara y'imvura kugira ngo atarekamo yamaze kuzura. Hatangiye no gukorwa igice cyo ku ruhande y'ikibuga kigomba gushyirwamo tapi ikoreshwa n'abasiganwa ku maguru, izabanzirizwa no gushyira kaburimbo aho izajya. Ku rundi ruhande ariko, ahazajya hicira abanyacyubahiro hari gushyirwamo ibirahure, podium izajya ikoreshwa mu gihe cy'ibirori nayo iri gukorwa. Aho abakinnyi bazajya bambarira naho hararangiye, hari gukorwa ubwogero n'ubwiherero byabo.
esanseri zizajya zifashishwa mu kuzamura abantu mu gice cyo hejuru zamaze gushyirwamo nubwo zitaratangira gukora kuko bizakunda ari uko umuriro wo ku muyoboro rusange umaze kugeramo kandi nabyo ni mu cyumweru kimwe gusa. Generateri zizajya zifashishwa mu gutanga umuriro nazo zashyizwemo. Muri make imirimo igezweho ni yo gusiga amarangi no gushyiramo imiryango naho inyubako yo yamaze kuzura. Intebe zamaze gushyirwamo nawo zitarajya naho zigomba kuzaba ziri mu ibara ry'ubururu, umuhondo n'icyatsi kibisi nk'uko bimeze mu ibendera ry'u Rwanda. Umuyobozi ushinzwe kugenzura ibikorwa by'ubwubatsi muri Suma Rwanda Ishimwe Abdulaziz yabwiye ikinyamakuru Igihe ati mu kwa gatanu umwaka utaha turateganya kumurika stade byose bizaba byararangiye. Muri icyo gihe Suma Rwanda izaba igifite mu nshingano stade Amahoro mu gihe cy'umwaka kuko izaba yayishyikirije leta by'agateganyo. Impamvu bikorwa gutyo ni ukureba niba nta mirimo itarakozwe neza igomba gutunganywa nayo igakorwa uko bikwiye. Inyuma ha stade Amahoro izajya yaka amatara atandukanye nk'uko bijya bigaragara kuri Kigali Convention Center ku buryo niba ikipe runaka yatsinze amabara yayo azajya canwa ku migongo ya stade. Niba ari ikipe nka Rayon Sports cyangwa APR yatsinze hazajya haka amabara y'iyo kipe. Stade Amahoro kandi yashyizwemo ibiro Ministeri ya Sport izajya ikoreramo aho byitezwe ko ishobora no kuzaba ariyo Ministeri ya mbere nziza mu gihugu ikorera ahantu hadasanzwe. Mu bice by'inyuma bya stade hari ahantu hateganyirijwe imyanya izajya icururizwamo ariko by'umwihariko hatangirwa serivisi zijyanye na siporo n'imyidagaduro gusa. Imbere kandi hateganyijwe ahantu abafana bazajya bagurira ibyo kunywa mu gihe bari mu kibuga. Ukigera kuri iyi stade ubona ko hanatangiye imirimo yo gutunganya inyuma nko kubaka inzu abashinzwe umutekano bazajya bakoreramo aho gusakira n'ibindi. Imirimo yose kandi ikorerwa icyarimwe aho kugenda itwarwa mu byiciro bitandukanye. Biteganijwe ko kandi muri stade Amahoro hasashyirwamo internet yihariye aho umuntu ashobora kuzajya yishyura amafaranga arenzeho akabona internet itandukanye n'iy'abandi bari muri stade yaba ari ku muvuduko ndetse n'ingano yayo. Izashyirwamo kandi uburyo bwihariye ku buryo ibigo by'itumanaho by'imbere mu gihugu bizajya byoroherwa no kohereza morezo ikaboneka neza nk'aho umuntu yegereye umunara bitewe n'ubwinshi bw'abazaba bari kuyikoresha muri ako kanya. Muri stade kandi hazashyirwamo kamera nyinshi zicunga umutekano ku buryo nta bafana bazateza akavuyo ngo ntibimenyekane. Ndetse hashyirwamo n'indangururamajwi nziza cyane zigezweho zifasha umuntu wese urimo kumva neza ubutumwa buri kuhatangirwa bitamugoye. Nanone kandi hashyizwemo imyanya izakoreramo gym ku buryo abantu bazakomeza kubona uburyo bwo gukora siporo nk'uko byari bisanzwe mbere. Mu nkengero za stade inyuma ahagana kuri BK Arena hari kubaka ikibuga kizaba kimeze kimwe n'ikiri muri stade imbere gishobora kwifashishwa nko mu gihe cy'imyitozo. Ni mu gihe kandi no kubaka petit stade birimbanyije ariko yo nta bintu byinshi byayihinduweho. Ishimwe Abdulaziz ati petit stade twayivuguriyemo imbere tunayizamuraho igisenge tukigiza hejuru kuko ari bimwe mu bipimo itari yujuje bigendeye ku burebure. Tunayishyiramo n'intebe kuko mbere abantu bicaraga ku isima. Duhindure n'ikibuga cyayo mbere cyari beto dushyiremo nk'icyo muri BK Arena. Ishimwe ni usobanura ibi. Iruhande rwayo ahari gymnase naho ubu hari gukorwa ku buryo byose bigomba kurangirira rimwe. Hakaba harateganijwe imyanya 2000 muri parikingi y'imodoka ariko ishobora no kongerwa ikaba yagera ku 2700. Ifite kandi ibyumba 4 by'ubwambariro bivuze ko amakipe 4 yahuriramo icyarimwe. Stade yose ikaba iri gushyirwamo intebe nziza cyane kandi nshya. Hanze ya stade kandi naho hari kubaka ikindi kibuga kizaba kimeze neza nk'ikiri imbere muri stade. Hashyirwamo ahantu henshi abantu bashobora kuzajya bifashisha bafata amafunguro, bari na za restora. Hubatswe kandi inkingi za beto ariko zigarukira hagati zizajya ziterekwaho kamera zerekana umukino. Hashyirwamo ibyumba bigezweho abanyamakuru bazajya bakoreramo bari kogeza umupira. Ngaye nguko wirambagirije igikorwa gihagaze $200 billion mu mafaranga y'u Rwanda. Kugira ngo umve ubukana bwacyo umvira igereranya. Inyubako ya Kigali Convention Center yatwaye $300,000 z'amadolari ya Amerika mu kuyubaka. Tugende ku gaciro k'ivunjisha aho idolari rimwe riri kuvunjwa amafaranga y'u Rwanda 2,220,000,000. Izi ni miliyari 336 z'amafaranga y'u Rwanda
kuri Convention Center. Inyubako y'imyidagaduro ya Kigali Arena kuri ubu izwi nka BK Arena yo yatwaye miliyoni 104 z'amadolari ya Amerika ngo yuzure. Izi ni miliyari 126 uyashyize mu mafaranga y'u Rwanda. Stade Amahoro yo rero biteganijwe kizatwara nibura miliyoni 165 z'amadolari ya Amerika, akaba ari miliyari 200 yashyize mu mafaranga y'u Rwanda ngo yuzure. Iki ni kimwe mu bikorwa remezo biremereye biteretse ku butaka bw'u Rwanda nkuko twatangiye tubibabwira. Ese haba hari icyizere yuko aya mafaranga azagaruzwa? Mu buhe buryo? Bitewe n'uko iyi stade yubatswe mu buryo bugezweho kandi ikaba yujuje ibipimo mpuzamahanga bisabwa na FIFA, ikaba ari nayo ibyujuje gusa mu karere u Rwanda ruherereyemo kugeza amagingo aya, ibi biha ubushobozi bwo kuzaba igicumbi cy'imikino myinshi mpuzamahanga. Ikinyamakuru Igihe kivuga ko ahubwo iyi stade yaba yaratangiye kurambagizwa n'abashaka kuzayikoreraho ibikorwa byabo mu 2025, ariko bagatangira kubikoraho bakiri kare itaranuzura. Iyi stade kandi yubatswe mu buryo yakakira imikino itari ruhago gusa, ahubwo ifite n'ubushobozi bwo kwakira imikino nka rugby, isiganwa ku maguru n'indi, ndetse n'ibindi birori nk'ibitaramo binyuranye bishobora kuhabera, aho yanahawe podium nziza cyane igezweho yo gukoreraho ibi. Ibi byose bigatuma izajya ihora ifite ibintu byinshi biyiberaho buri gihe, bityo n'amafaranga agahora yinjira. Ikindi nanone hatekerejwe igihe nta bikorwa bya siporo byinshi bihari, maze hashyirwaho amaduka, resitora, amabare, gymnase, ibiro by'abakozi mu ngeri zinyuranye ariko cyane cyane muri siporo. Ibyinshi muri ibi biri ku gice cyo hanze cy'iyi stade. Ibi byose byitezweho kuzazamura amafaranga yinjira kuri Stade Amahoro, yewe no mu gihe nta bikorwa bya siporo byinshi bihari. Ngiyi mu by'ukuri stade nshya y'Abanyarwanda bose, stade ihuza imitima y'Abanyarwanda bose, amahoro agasaba mu mitima yabo. Stade Amahoro. Iyi nkuru tuyikesha ikinyamakuru igihe.com n'urubuga rwa Wikipedia. Reka ngushimire wowe twabanye kugeza ku musozo w'iyi video. Niba ubona hari icyo yagufashije wayiha like, kora subscribe ukore no kunzogera kuri uyu muyoboro wa YouTube witwa X-Menya, kugira ngo ujye ukurikirana ibiganiro nk'ibi bidasanzwe mu buryo bworoshye cyane. Mwari kumwe na Mr. Buddha, Imana ibahizagire. Waba ushaka kubyaza umusaruro imbuga nkoranyambaga zawe, waba ufite YouTube channel ushaka kongera aba subscribers na views bitakugoye, waba ushaka kongera aba followers bawe kuri Instagram na TikTok, like, comment ku mbuga nkoranyambaga zose, byarakemutse. Jya ku rubuga www.twika.smm.com, aho bagufitiye uburyo bwo kubona aba subscribers n'aba followers banyabo kuri izo mbuga zose mu buryo bworoshye cyane bitakugoye, maze nawe ugatangira kwinjizwa n'imbuga nkoranyambaga nk'abandi bose. Ku bijyanye n'ibiciroho ni nk'aho ari ubuntu wigira ikibazo, kandi aba followers n'aba subscribers aba ari abanyabo, byumvikane ko ibyo uzajya ukora byose bazajya babikurikirana umunsi ku wundi. Ubu buryo burizewe cyane kandi burakora neza ku bantu bose bari mu Rwanda 100%, aho ushobora no kwishyura ukoresheje mobile money cyangwa cryptocurrency. Twigisha kandi tugatanga ubujyanama ku bijyanye no kubyaza umusaruro internet n'imbuga nkoranyambaga, gukora monetization kuri YouTube, Instagram, Facebook n'ahandi. Ku bindi bisobanuro mwabariza kuri nimero muri kureba kuri screen yanyu nonaha.